Mwiriwe, uyu munsi tugiye kureba isomo rya kabiri rijyanye no kwiga iyi porogaramu ya PowerPoint. Muri isomo rya kabiri tugiye kurebamo uburyo ushobora kwinjiza table kuri page ya PowerPoint, aribyo nise how to insert a table. Turi buze kurebamo kandi uburyo ushobora kuzana ibishushanyo bigiye bitandukanye ukaba wabishyira muri page, nibyo nise how to insert shapes. Turibuze kureba kandi uburyo ushobora kuza gufata igice nk'iki ngiki turi kureba cyose kiri dirishya cyangwa se igipande runaka cy'ahantu ahanga kuri iri dirishya turi kureba, ukaba wakizana ukagishyira kuri page ya PowerPoint. Turaza kureba kandi n'uburyo ushobora kuzana kuri page video, aribyo nise how to insert a video. Turibuze kureba nanone uburyo ushobora kuza ugashyiramo amajwi wifashe cyangwa se audio runaka ishobora kuri mashini yawe, nibyo nise to how to insert audio. Reka dutangire rero, tujye kureba uburyo ushobora kuinsertinga cyangwa se kuzana tableau cyangwa se table ukawayizana kuri page ya PowerPoint cyangwa se ukayishyira muri page twise slide. Reka noneho mfungure PowerPoint. Mba ufite PowerPoint, nafunguye iraza imeze gutya, ngira ngo ushize nababwiye icyo bita slide. Slide ni ukuvuga ngo naka gupande turi kubona kane ko bita slide. Ishobora kuba ari slide ifite aho ushobora kwandika title cyangwa se titre, ikaba na ifite naho ushobora kwandika subtitle. Ibi byose rero ushobora kubihindura bitewe n'uburyo ushaka kugira ngo content yawe cyangwa se ibyo ugiye kwandika bize bimeze. Reka noneho mpindure uburyo iyi slide igaragara. Reka mvuge nti ndashaka slide ifite aho ushobora kwandika titre cyangwa se title, naho ushobora gushyira content cyangwa se naho ushobora gushyira text. Ubwo ndaza kuri iyi slide ya mbere niyo ngiye guhindura uburyo irimo igaragara. Ndaza nkoreho right click cyangwa se nkore kuri buto y'iburyo ya suri ahangaha. Nimara kuhakora ndajya kuri layout, nimva kuri layout ndajya kuri title and content. Murabona yuko ya slide yanjye ariyo nari ndiho ya mbere ifite aho ushobora kwandika titre cyangwa se aho ushobora gushyira title, naho ushobora kwandika text. Biterwa n'uburyo ushaka kugira ngo utunganye imbwirwaruhame yawe cyangwa se ibyo ushaka kuza guha kwereka abantu. Noneho hangana none ikintu ushaka gukora, reka iyi text box ya mbere agapande ka mbere ngiye kugakuraho kuko ntabwo nkeneye aho ngiye gushyira tebo yanjye gusa, cyangwa se nshobora no kuza nkavuga ok reka iyi tebo yanjye nyihe yenda titre. Reka mvuge ngo titre iyi tebo ndaza reka nze kuyishyiraho nyuma, yenda tebo namaze kuyizana kuko ndashaka kuyisatika tebo, nshaka kugabanya iyi text box, nshaka kongera n'ubundi ahaza kujya texte. Reka hangano niho aza kujya texte, ngiye kuhashyira table. Turanyura he rero, turaza kuri iyi menu bita insert, urakoraho left click cyangwa se urakora kuri buto y'ibumoso ya suri, hanyuma ujye kuri table, ujye kuri insert table. Ahangaha barakubaza umubare kuko table ifite colonne na rows cyangwa se ibice bihagaze n'ibice bitambitse aribyo twita rows, ibice bitambitse n'ibice bihagaze n'ibyo bita columns. Reka tuvuge table yacu ifite columns enye, hanyuma tube dufitemo rows eshanu. Hano urangiza urajya kuri ok. Ubu ni uburyo bwa mbere bwo kuzana table muri slide yawe. Murabona ko table yacu ije ifite iri shusho, ushobora kuyimura, ushobora kuyigabanya, ushobora kugenda ugabanya gutya mu mpande, ushobora kugabanya
izi korone. Korone yo ndi kuvuga ahangaha ni ibi bice turi kubona bihagaze. Iki gice gihagaze ni korone. Iyi ni korone ya mbere. Iyi ni korone ya kabiri. Iyi ni korone ya gatatu. Iyi ni korone ya kane. Uyu ni umurongo wa mbere mubona selectionnye. Uyu ni wa kabiri, uyu ni wa gatatu, uyu ni wa kane, uyu ni wa gatanu. Noneho kwandikamo uragenda ushyire cursor ya suri cyangwa se cursor of the mouse ushyira ushaka kwandika. Reka yenda tuvuge kandi ndashaka kwandikamo amazina. Anga ndashyiramo akarere. Hano ndashyiramo ishuri. Hano reka nshyiremo igitsina. Ahangaha ushaka kugenda nyine wuzuzamo tuge yitwa Mugabo, atuye mu karere ka Kicukiro, ishuri yigamo yenda ni umunyeshuri ndi gukoraho. Yiga mu ishuri rya GS Kimironko. Igitsina ni umugabo. Aha, reka yenda hanga mvuge ngo witwa Uwimana. Hanga ari muri Gasabo, yiga mu ishuri rya Kigali Christian School. Urugero ni umukobwa. Ushaka gukomeza gutyo ugenda ushyira amahanga muri table yacu, niko tubibonye. Tuzabona ibijyanye n'amatebo cyangwa se amatablo tugiye kwiga Microsoft Word. Reka none dukomeze. None murabona yuko iyi ni table yacu, ariko mwibuke neza ko hano hejuru hari aho tugomba gushyira titre na tuvuge ya table yacu. Zane indi text textbox, reka iyi ngiyi nyisibe, urayikirika ukore kuri delete ya keyboard. Okay, turagaruka muri ya text yacu ya mbere. Hano reka twandikemo liste cyangwa se umwirondoro w'umunyeshuri. Cyangwa w'abanyeshuri. Reka twandike imyirondoro. Imyirondoro y'abanyeshuri. Imyirondoro y'abanyeshuri. Iyi tabulo yacu rero dufite cyangwa se iyi tabulo yacu dufite, hano murabona ko ifite aya mabara, ariko nayo ashobora guhinduka. Ushaka kuza ugakirika muri ya tablo yawe hanyuma ukayiselekishona. Murabona yuko iyo nkirisemo haza tuno tudomo muri kubona hano ku ruhande tumuri kubona hano. Rero kugira ngo uyiselekishone yose, uraza ufate suri yawe ujye mu ntangiriro. None nihaza aka kantu muri kubona, aka k'umukara, ni ukuvuga ngo urafata kuri buto y'ibumoso ya suri, urayifata ibumoso, noneho ugende uselekishoni ujya iburyo, hanyuma nugera iburyo haruguru umanure. Ahangaha selekishoni tabulo yanjye, ugenda ajya kuri hano hejuru mubona handitse ngo table design. Hano murabona yuko muri iyi table styles, muri iki gice dushaka kuza tugasangamo different styles. Ugenda ukiriga kuri iyi buto, tuvuge nishaka ko iyi table igira iyi style cyangwa se style imeze gutya. Murabona uko hano bihinduka. Ushaka kuza ugahitamo style ushaka. Ushaka gusubira hano hejuru. Iyi ni buto ishobora kwereka ibiri munsi. Iyi ni iyerekana ibiri hejuru. Ahangaha ushaka kuza ugahitamo style ushaka ya table. Murabona ko ya table yacu
yihinduka nokuvuga ngo bibaho igihe wa selection uraza ugafata pointer ya mouse cyangwa se aka kantu turi kubona ukagashyira hejuru mu nguni aho umurongo utangira wa mbere hanyuma ugakanda kuri buto y'ibumoso ugakurura ujyana iburyo wahagira ukamanuka icyo gihe ubu selection y'itabure yose none igeze hano nibwo urekora ya buto y'ibumoso yirekuye rero ubwo uraza kuri table design hanyuma ukaza muri iyi group yitwa table styles ukaza ugashakamo uburyo table yawe ushaka izagaragara tuvuge ndaje bisemo buno buryo none ko table yanyu igaragara gutyo hano ubundi buryo nanone ushaka kuza ugaselectiona hanyuma ukaza ugashyiramo imirongo igaragara ushaka kuza hano kuri borders kaso kajya kuri all borders urabona yuko imirongo noneho yitijya ahantu hose hagaragara bitewe n'uburyo ushaka guhingira itebo ibijyanye n'amatebo tuzabyiga neza muri Microsoft Word itebo yanjye rero urabona yuko ushaka kuyimura no kuvuga ngo kuyimura no gufata suri yawe ukaza ugashyira ahangaha pointer iyo pointer cyangwa se iyo suri igize iyi forme muri kubona iyi ngiyi iyi forme muri kubona hariya hangane ushaka kuyiterura okay ganere tableau hano nibwo ushobora kuza ukaba waterura ya tebo yawe kuba ngo iraza imire gutya ushobora kuza ukayishyira aha abanza gutya igize iyi forme nibwo ushaka kuyiterura gutya urabona ko ushaka kuyideplace cyangwa se ushaka kuyimura hano rero ushaka none ikintu ushaka gukora kuri tebo ushaka kongeramo corone wibagiwe cyangwa se ushaka no gusiba corone udashaka tuvuge niba ashaka corone niba gi corone yitwa yenda combination hagati y'ishuri n'igitsina cyangwa se reka mvuge ngo reka shyiremo ishuri combination hagati y'iri shuri n'igitsina no kuvuga ngo iyi korona ubundi irimo igitsina niyo yagombye guha umwanya korona ingiye kugira gute gushyiramo nubwo ngo ingi irisunika ijye iburyo niyo rero ndaza nka selection no kuvuga ngo ndafata korona yitwa igitsina nze nyi selectione urabona ushaka kuyiselectiona muri ubu buryo ushaka kuza ugafata suri yawe ukayishyira hariya mu ntangiriro zira selire ugakurura cyangwa se ushobora no kuza ukayishyira hano hejuru iyo igize iriya forme uhita ukanda kuri buto y'ibumoso hanyuma iyo umaze kubikora gutya murabona aha hejuru handitse layout urahakanda ukaza ahantu handitse ngo murabona iyi gurupe yitwa rose na columns harahanditse ngo insert right insert left korone dushaka rero kuinsertinga cyangwa se kuza gushyira muri table nubwo ngo korone twibagiwe tugiye kuyishyira left cyangwa se ibumoso bw'ikorone na selection ubwo uraza kuri insert left haraza kuzamo indi korone nshyashya reka tuyitenda combination cyangwa se ishami umunyeshuri yigamo reka tuyihindure nda ishami combination ishami umunyeshuri yigamo reka mvuge ko uyu nguyu yiga MCB uyu nguyu akiga MPC reka mbigire gutyo nanone ikintu ushaka gukora muri zikorone ushaka gusiba ugakoramo korone udashaka tuvuge n'urugero ntabwo ushaka iyi korone yenda igitsina iyi ngiyi igihe utayishaka urazana ukaba wayiselekishona muri ubu buryo ushaka kuzana suri yawe ukayishyira hano hejuru ni pointer ya suri cyangwa se point of mouse wageza hano hejuru ugakirika noneho aha ngaha nta kindi ukora ushaka kuzana none ugakoresha bwa buryo twabonye uraza kuri layout ujye kuri delete ariko aha ngaha bakubaza icyo ushaka kudelitinga ubwo urajya kuri delete columns ubwo ni ukuvuga ngo ya korone irahita igenda niba none ushaka ku tuvuge hagati y'uyu murongo wa mbere uyu nguyu murongo na selection uyu wa mbere
n'uyu murongo okereka mwitu murongo wa umurongo wa kabiri uyu murongo wa kabiri ndese n'umurongo wa mbere ndashaka kongeramo ndi murongo ahangaha icyo ukora ni iki umurongo uri buze kwimuka n'uyu murongo wa kabiri uyu murongo wa kabiri no kuvuga ngo urafata suri yawe ugende wishyire mu ntangiriro nifata iforme muri kureba hano urahita click no kuvuga ngo uyu murongo ndawuselectionnye uyu murongo selectionnye ni ugomba kwimuka ukajya hasi noneho nkongeramo ndi murongo hejuru yawo ugenda ajya kuri layout n'ubundi nge kuri murabona handitse ngo insert above and insert below insert below ni igishaka gushyira umurongo uzajya munsi y'ubwo wa selection ariko umurongo dushaka ku insertinga cyangwa se gushyiramo ni umurongo uri buze kujya above cyangwa se hejuru y'ubwo twa selection reka dukande kuri insert above murabona ko mu byukuri duhise tugira undi murongo hejuru y'ubwo twa selection reka yenda nandikemo Murenzi Nyarugenge kayenda andike Edeka Yiga MC bona ko uyu murongo nahise gushyiramo none aha ngaha ikintu ushaka gukora ni igihe ushaka gukuramo iyi mirongo washyizemo twabonye ko basiba koroni none tugiye kureba ese iyi uyu murongo utawukeneye ubyagenda gute nabwo urabo selectiona gutya uraza ufate suri yawe ushakuza ukayishyira aha ngaha none ukagenda ukurura cyangwa se ushobora no kuza ukayishyira hano mu ntangiriro haza iriya pointer ya suri ugahita ukanda icyo gihe useleksiyonye wose cyangwa se ushobora no guhera hano ukagenda useleksiyone ibi niba bikugoye ushobora gukoresha ubu buryo ngira ngo nibwo bworoshye urakanda noneho urahita ujya kuri layout ujye kuri delete hanyuma uhitemo icyo ugiye kudelitinga tujye kudelitinga row no kuvuga ngo ni umurongo urajya kuri delete rows iyo ukanze kuri delete rows wa murongo wa selection uyu nguyu urahita ugenda uvamo reka turebe nuko asigaye umurongo umwe reka naho tuwukuremo yenda uraza hano none ujye kuri delete rows wa nuko asigaye table idafite imirongo irimo ubusa ibi rero nibyo ushaka gukora kuri table yawe mu gihe ndatubwiye wakize muri PowerPoint yenda niba ari table ushaka kudelete gusiba nayo ushaka kuza ukayiselectiona yose nkuko twabibonye uraza ufate suri yawe gusa nanone ushaka kuza ugakanda hano ugashyira hano suri yawe ugaselectiona umurongo wa mbere ukamanura kongera ubu ngubu selectiona table yanjye kuyisiba yose rero urahita ujya kuri layout ujye kuri delete hanyuma ujye kuri delete table ubwo table yose irahita igirite irahita igenda ariko ngira ngo ejo nababwiye mu isomo ry'ubushize nababwiye akamaro k'iyi buto yitwa undo ngo ni ukuvuga ngo tugiye gusa nk'aho tubirizamo kiriya gikorwa cyo gusiba tujye kuri undo ya table yacu irahita igaruka ntabwo dushaka kuyisiba reka rero turebe indi po ikurikiyeho reka yenda twongeremo indi slide ariho tubirebera ngira ngo ubushize nababwiye uburyo bongera slide muri PowerPoint yawe presentation urajya kuri slide ya mbere iyi ngiyi uyiklikeho na buto y'ibumoso ukore kuri enter cyangwa se kuri tushe yitwa enter ya keyboard uraza kubonamo indi slide ihageze ifite title na ushaka kongera text reka none turebe isomo ipo ijyanye n'uburyo ushaka kuinsertinga shapes how to insert shapes ni uburyo ushaka kuzana amaforme cyangwa se ibishushanyo bigiye bitandukanye reka mvuge ngo ni ibishushanyo ukaza ukabishyira muri PowerPoint yawe muri slide ya PowerPoint reka turebe noneho iyi slide yacu murabona ko mu byukuri aha ngaha mfite aho nakwandika hano reka ibi byose mbikureho ushobora kuza nkakirika kuri iyi shape ya mbere akora kuri delete reka ningi nyikureho kugira ngo uhisibe urakanda hano uraza ufate suri yawe uyishyire kuri iyi mirongo turi kubona inyuma nigira iyi forme urakandaho none ukore kuri delete ya keyboard hano rero
tujye kureba uburyo ushaka kuzana shape wifuza gushyira hangaha n'ubwo ushaka kuzi kuzorganize cyangwa se kuzishyira kuri slide itari ikintu wangaha nta kintu gihari. So kuzana shape urajya kuri insert ujye kuri iyi command yitwa shapes. Murabona ko mu byukuri hangaha dufitemo shapes zigiye zitandukanye, gira murayibona hangaha ushaka kuzuguhitamo shape wifuza. Reka henda mwere kuri iyi text box, iyi ngiyo bayita text box, urayikandaho hanyuma uze ushushanye. Iyi ngiyi ni igihe ukeneye kugira aho wandika. Murabona ko hangaha nshobora no guhindura rotation yayo, ni ukuza kuri iyi buto ukagira utya, ushaka kuza ukayihindura rotation, ushaka kuba ushaka kwandika ibintu muri ubu buryo. Icyo gihe rero iyo umaze kuyihindura kugira ngo wandikemo, uraza ugashyira suri hano yagiye iforume, ugakora kuri buto y'iburyo. Noneho iyo ukoze kuri buto y'iburyo haza iyi menu, haza idirishya, uhita ujya kuri edit text. Icyo gihe urahita wandikamo, tuvuge n'urugero ugiye kwandikamo welcome to PowerPoint. Welcome to PowerPoint. Murabona yuko mu by'ukuri iyi text yanjye imeze nk'aho ihagaze, nshaka no kuyigabanya ishape nagize, ubona ko wayigabanya hano ukoresheje amabuto cyangwa se nshaka no kuyigabanya birakunda, ariko kuyongera mu buhagarike ibyo ntabwo bikunda, kubera yuko ntabwo ndashyiramo text ku buryo keretse nkoze kuri tushya internet mu nshaka kugira gute kugenda nyongera hano. Shaka kuzana amagambo ukayashyira hano, reka tuzane n'indi yenda muri izi shapes, reka nzane n'indi text box nishyira ahangaha. Iyo noneho ngiye guhindura muri ubu buryo, irareba hano, hano yenda reka nandikemo nabwo. Kugira ngo wandikemo uraza ugashyiramo iyi forme, ugashyiramo pointer ya mouse yagira iforme, ugakora kuri buto y'iburyo hakaza iyi menu cyangwa se idirishya, ukajya kuri edit ukanze kuri buto y'ibumoso ya suri. Reka twandikemo yenda welcome to PowerPoint, lesson 2. Hano ko ibi bintu ushobora kujya gute kubihindura. Noneho izi shape nagize nazanye ahangaha, hari ubundi buryo ushobora no guhindura aya mabara turi kubona hano, ugahindura iri bara turi kubona ahangaha. Icyo gihe uraza ugakirikaho ya text yanditse gutya yije. Noneho turajya hano hejuru handitse ngo shape format cyangwa se format, ubwo ku bafite PowerPoint 2013 ubwo mwajya kuri format, haba handitse format ariko njye handitse shape format. Urajya kuri format, hanyuma ahangaha dufite icyo bita command yitwa shape fill. Iyo uhakanze uraza ukaba wahitamo color ushaka gushyiramo hariya. Murabona ko mu by'ukuri color iri kugenda ihinduka bitewe n'icyo nanditse. Reka niyi ngiyi yenda mpindure nuza color y'ahangaha. Ahangaha yanditse urayiselekishona ukajya kuri hejuru kuri format, hanyuma ukaza ukajya muri iyi group yitwa shape fill, shape style, ugahitamo shape fill. Reka dushyiremo yenda iyi ikurere, ngira ngo murabibona yuko ushobora no kugira gute kugira ngo uzimure. Iyo suri ifite iyi forme nibwo ubasha kuyikurura ukayishyiraho ushaka, bikamera nka gutya bitewe n'uburyo yenda ushaka kuorganiza text yawe. Reka yenda nzane indi shape, turajya kuri insert njye kuri shape. Reka yenda nzane shape ifite iyi forme, reka mpitemo forme yari yose nshaka ahangaha, reka mpitemo yenda iyi ndazanye ishushanye. Murabona yuko iyo isizana n'irindi bara, ariko iri bara ushaka kuza ukarihindura, ushaka kuza ukajya kuri format, hanyuma ukaza kuri shape fill. Murabona ko iri kutwereka ibara ry'ubururu, reka nzishyiremo yenda ibara iri bara
none hano kugira ngo wandikemo urabona ko nayo ushaka guhindura rotation yayo ushaka guhindura rotation bitewe n'uburyo ushaka gukora ibyo ushaka kugira hangara kugira ngo wandikemo urakora right click cyangwa se kuri buto y'iburyo ya suri hanyuma uje kuri edit text icyo gihe kirise right z'amahanga reka twandikemo yenda ngero enjoy the lesson enjoy the lesson aya magambo rero ni gute ushaka kuyahindura ibara nabyo biroroshye uraza uga ukayaselectiona uhereye iburyo uva iburyo ibumoso ujya iburyo urafata suri kuri buto y'ibumoso ya suri ukurure ujyana iburyo udaselectionye kugira ngo wenda mpindure ibara ushaka kubihindura mu buryo butandukanye ushaka kujya kuri home hano hejuru hanyuma ukaza kuri komanda yitwa font color ukayifungura ukaza ukayiha ibara wowe ushaka kanyihe icyatsi reka nongere yenda uko ingana ushaka kuzana hejuru nkaza nkongera uko ingana aya rero izi rero nizo bita shapes ni ukuvuga ngo ushaka ufite slide iriho ubusa cyangwa se slide yitwa blank slide ushaka wari wahisemo kuko hanga murabona ko ugiye kuri slide ukajya kuri layout hari slide yitwa blank slide slide itariho ikintu wowe ushaka kugenda ushyiraho text box cyangwa se shapes bitewe n'icyo ushaka kwerekana reka rero turebe indi poe ikurikiyeho ijyanye na how to take a screenshot how to take a screenshot ni ukuvuga ngo tugiye kureba uburyo ushaka gufata iri dirishya ryose ugasa nkaho uri fotora kuko tubizi kuri telefone hari abajya bakoresha icyo bita screenshot hano rero muri PowerPoint irabikora reka idirishya nshaka gufata cyangwa se reka mvuge ngo nshaka gufotora screen yayo yaryo cyangwa se iri dirishya nshaka gufata screen yaryo ndashaka reka nzane indi slide ya gatatu hano ndakora kuri slide ya kabiri nkore kuri enter reka noneho ibintu nshaka gufata ndashaka kubishyira muri slide nako muri text box ibyo bintu nshaka gufata rero ngomba kubanza kubifungura bikaza hangaye nyuma tuvuge no rugero mfite hano note ndashaka kuzifata zigiye zifite n'ibishushanyo ndazifungura hanyuma fungure PowerPoint yawe nshaka kuzishyira okay ubwo ndaza hano kuri slide ya gatatu nkoze kuri enter okay hanyuma ahangaha niho ngiye kubishyira kuvuga ngo note nshaka kugira ngo njye ngenda nkuramo ibice runaka nkeneye mbishyira muri PowerPoint nizi urazifungura hanyuma ufungure noneho PowerPoint yawe aho ushaka kubishyira hanyuma urajya kuri insert ujye kuri screenshot ujye kuri screen clipping urahakanda barakuzanaho za note wari wafunguye ziri tuvuge n'urugero ndashaka gufata aka gapande kose aka kose uraza ugaselectione urafata kuri buto y'ibumoso ya suri ugende ukurura mpaka ugeze aho zirangirira igice kirangirira ushaka gufata ni iki hanyuma nindangiza ndahita ndekura ako kanya biraza hahandi muri PowerPoint aho bigomba kujya murabona yuko iki ni cya gice nafashe nshaka kucyongera nshaka kongera ko kingana cyangwa se ushaka no kugabanya bitewe n'uko ubishaka reka nsubireyo noneho ngende nzane biriya bishushanyo ntabwo ndahita nsubirayo ahubwo ndajya kuri insert njye kuri screenshot njye kuri screen clipping hanyuma ndashaka gufata iki gishushanyo ubwo ndagiselectiona nimara kugiselectiona ninde kosa kuri buto y'ibumoso ya suri kirete kizahana igishaka ubwo nkizane gutya reka nsubire nzane ikindi ndajya kuri insert screenshot screen clipping hanyuma selectiona kino gishushanyo
murabona yuko nacyo gisikiza ndagitereka aho nshaka kucyongera. Ibi ni ingenzi iyo uri gutegura note uzishyira muri PowerPoint, ariko noneho yenda note zawe zishakwa ziri muri PDF cyangwa se ishakwa ari ishusho runaka ushaka kuzana muri PowerPoint. Tuvuge n'urugero, reka kuri slide ya kane kanongera imindi slide, ndakora kuri ingi ya gatatu muri kuri enter. Kuri slide ya kane ndashaka gufata ikindi gice inyuma hangandeba. Reka izi note nzihorere, ngiye gufata iki gice tureba hangaha, nicyo ngiye guterura kimwe mu bice biri hangaha. Ni ukuvuga ngo ndafungura PowerPoint yanjye, nze kuri insert, ngiye kuri screenshot. Ni ukuvuga ngo igice cya guterura nicyo kigomba kuba kigaragara hano inyuma y'iri dirishya rya PowerPoint. Ndajya kuri insert, ngiye kuri screenshot, hanyuma ngiye kuri screen clipping. Ahangaha ndaza nka selectiona cyangwa se murabona ko suriranyereka kano aka kantu, ndaza nka selectiona igice shaka giki. Murabona ko cyaje. Bitewe n'igishushanyo noneho wazanye ushaka kugendura uko ushaka, urabona ko ushaka kucyongera, ushaka kukigabanya. Ariko ibyiza kugira ngo ifoto yawe yenda idata umwimerere wayo, ni byiza gukoresha izi buto zo mu nguni, ugira utyo nizo wongera cyangwa se nizo wifashisha ugabanya cyangwa se wongera. Izo mu mpande zo zituma ifoto ita umwimerere wayo, si byiza rero kuzikoresha. Murabona rero PowerPoint ushaka kuza ukayikoresha mu buryo bugiye butandukanye, cyane cyane bitewe n'ibyo uri kugenda utegura. Reka noneho turebe point ikurikiyeho, ni point ijyanye n'uburyo ushaka kuzana video muri slide yawe. Iyo tugiye kureba, ushaka ko ari video iri kuri machine yawe cyangwa se iri kuri internet. Reka turebe noneho uburyo umuntu abikora. Reka tujye muri ya PowerPoint yacu turi gukoresha, reka ahangaha nongeremo indi slide. Ahangaha slide ya gatanu urajya kuri kane kandiho ukore noneho kuri enter kuri keyboard. Ahangaha reka tuvuge ko iyi slide yacu nzanye ndifuza yuko nta kintu kiraba kiriho, cyangwa se reka mvuge ngo okay, reka nyizane iri blank nta kintu kiriho. Uraza hano kuri ya slide ya gatanu ukoreho right click cyangwa se kore kuri buto y'iburyo ya suri, ujye kuri layout, hanyuma ujye kuri blank slide. Yingi raza nta kintu kiriho. Anga niho ngiye kuzana video yenda tuvuge yashaka gushyira muri kuri slide iri blank. Ndajya kuri insert, ngiye kuri video, murabona hanganditse video. Ahanditse ngo this device ni video, ni igihe video ushaka kuyikura kuri machine. Nono online video ni igihe video ushaka kuyikura kuri YouTube. Reka mperanga kuri this device, ndahakanda ku gihe PowerPoint ikirakora iranjyana kuri computer yanjye, aho video yenda nshaka kuzana ziri. Tuvuge video nshaka kuzana nshaka kuba iri muri video ahangaha, tuvuge na hanga cyangwa se iri ahandi. Reka tuvuge yuko video zanjye ziri okay, iyo nshaka kuzana nimwe muri izi video. Uraza ugafata video ushaka ukaza wayigeraho ukayikirikaho. Iyi video rero igomba kuba ifite format ya MP4 cyangwa se MP4 urayikanda ujye kuri insert, urarindira gato. Murabona ko video yanjye noneho yaje ndi hano, nshaka nayo kuyigabanya
ushobora kugabanya idirishya ryayo, yewe ushobora no kuzahindura video style yayo bitewe n'uko ushaka kugira ngo bize kugaragara. Urabona ko hejuru hano ushobora kugenda ubihindura, biraterwa n'uko ushaka idirishya ryayo kumera, ushobora no kugira gutya. Hano rero ushobora kuza ugakanda hano kugira ngo urebe koko iri bukore. Kanza aha ngaha, murabona yuko video iri gukora. Bro, reka turebe noneho po ya nyuma ijyanye n'uburyo ushaka no kuzana audio. Ushaka ushaka gushyira audio muri PowerPoint presentation yawe. Hano ubigenza uti, reka tujye kuri slide none iri blank. Yenda reka tuzane, reka dushyireho slide ifite title na content. Turakora right click hano, tujye kuri layout, tujye kuri title and content. Hano yenda reka iyi textbox ya mbere nyikureho, urakandaho ujye kuri delete. Hanga niho ushaka kugira ngo ushyire audio yanjye. Ushaka kuba ushaka gusobanura ibintu biri ahangaha, tuvuge n'urugero mfite fite text iri hano, kayenda nzane text ifite ahangaha. Nshaka kuba ari paragraph nshaka gusoma, tugiye reka mbanze nyizane. Kayenda nzi kuri insert screenshot, twabibonye uburyo ukora icyo bita screenshot. Noneho uraza reka tuze tuyikate. Nshaka kuba ari paragraph nshaka gusobanura, ariko ukayisobanura uri kuvuga ya paragraph yacu ya iri hano. Noneho munsi paragraph ndashaka kuhazana audio munsi paragraph hano. Icyo gihe ndajya kuri insert, ngiye kuri no kuvuga ngo ngiye gufata audio ngiye ubwanjye mvuga, cyangwa se ashaka kuri na audio wafashira hano kuri machine. Ushaka kujya kuri insert ukazana hano hirya insert, noneho ugatambika ujye kuri audio. Ishobora kuba ari audio ivuye kuri machine yawe, cyangwa se ashobora kuba ari audio wowe ubwawe uri gukora ako kanya. Tuvuge niba ari audio uri gukora ako kanya uri kwifata, urajya hano kuri record audio. Niba ari audio ibise kuri machine, uraza hano kuri audio on my PC. Ugiye hano audio on my PC, ahangaha audio cyangwa se on iva kuri machine audio on my PC, urakanda ha. Noneho urahabona machine ishaka kujyana hano ama audio ari. Ushaka kugenda ugafata audio ushaka, tuvuge n'urugero ndashaka gufata audio yitwa gutya, ndayikandaho. Igomba kuba ari MP3, MP3. Urayikandaho, nuyikandaho ujye kuri insert. Icyo gihe urarindira yuko machine iyizana. Ngiyaje audio yacu ushaka kuyizana ukayitereka ahantu. Ni ukuvuga ngo urafata mouse yawe wishyire hejuru ya icon ya video, noneho ukure uyitereka aho ushaka. Ahangaha rero ushaka kuyiplayinga, ni urugero. Reka turebe uburyo ushaka kuinsertinga na audio we wakoze, cyangwa se uri kwifata. Urajya kuri insert ujye kuri audio, ujye kuri record audio, hanyuma urakanda kuri iyi buto iyi ngiyi. Nuyikandaho ni ukuvuga ngo uraba ugiye gutangira gufata audio yawe, hanyuma uyifate. Tuvuge n'urugero iyi paragraph niyo ugiye gusoma. Previously most computers came with a pair of personal system to PS2 ports, also known as mini DIN. However, most computer manufacturers have phased out PS2 ports in favor of USB interfaces and wireless connectivity. None iyo urangije gusoma cyangwa se kugira ibyo ufata bitewe n'ibyo washyize ahangaha, urahita ukanda kuri OK. Icyo gihe uraba umaze kuyifata, urakanda hano kuri OK. Audio yawe mu by'ukuri yashyize ahangaha. Ubwo ni ukuvuga kugira ngo uyumve, urakanda hano. Urumva yuko audio mu by'ukuri itangiye kuvuga.
ibirero bikora yenda tuvuge niba hari abantu ushaka kuza guha iyi presentation ariko noneho ukaba wafashe yenda ibi byanditse ari byo ari bigira ngo basomere ushaka kuri kubikora nk'umwarimu cyangwa usundi wese ugira ngo wigisha abantu gusoma ubu ni uburyo rero uzabikoramo wifata audio. Murakoze muri somo ryacu nibindi bitwari twateguye ngira ngo aho mwagira ikibazo mwaje mwandika muri comment kuri YouTube channel mukabishyiramo niba nta kibazo nabyo turabashimiye mukomeze kuryoherwa n'aya masomo tugenda tubategurira ubwo tuzakomeza mu isomo rikurikiyeho. Bye bye.